Blog Talk Radio. abanyarwandakazi inshuti n'abakunzi ba Radio Iteme nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza umugoroba mwiza mbaha n'ikaze mu kiganiro uyu munsi mugezwaho nanjye Turashimye Jean Paul buri wa kane w'icyumweru kuri uyu mugoroba turi ku itariki ya 28 ukwezi kwa 10 umwaka wa 2021 ikiganiro cyacu kikaba kigiye gutangira. Ndabizi ko benshi mu mazi iminsi mukurikirana inama ibera muri Kigali mu Rwanda kuri Convention Center. Iyo nama ikaba yari irimo bakuru b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu bya African Union ndetse na European Union cyangwa se umuryango umwe bw'Uburayi n'umuryango umwe bwa Afrika. Ariko muri iyo nama icyo ndibuze kugarukaho kitavuzwe cyangwa se kiri mu myanzuro n'umubonano hagati ya Ministre Jeje Odongo w'abanyamahanga muri Uganda yagiranye na Ministre w'abanyamahanga w'u Rwanda Vincent Biruta. Ntabwo icyo ndibugarukeho ari byo baganiriyeho, ahubwo n'inshyuro zakurikiye nyuma y'aho mubonano urangiriye cyangwa se uhumurije ikintu cyagaragaje ko urwishe yanka rukirimo ndetse ko u Rwanda rugikomeza inzira yo gufunga umupaka utitaye uko abanyarwanda ubwabo bakeneye ko iyo mupaka wafungurwa. Ndabizi ko hari na bamwe muri ibinyamakuru by'u Rwanda byanditse bivuga ko ngo umupaka ngo baganire no gufungurwa k'umupaka, ariko bakavuga ko nta cyizere byatanze icyavuyemo cyangwa se ushaka kumenyera umwuka uri muri uwo mubonano. Byagiye bigaragara mu iterana ry'amagambo ryabaye hagati ya Monitors ndetse na New Times na Kigali Press cyangwa se KT Press, Kigali Today Press. Ibyo rero bikaba bigaragaza ko
umwuka ari mubi, ari nabwo bacyuriraga Perezida Museveni cyangwa se Ubugande ngo bararwanye Bugande, hanyuma ngo Bugande ngo buratsindwa, ngo nubwo ngo bagiraga ngo hari baraho bararwana ari mu rwego rwo kwishimisha. Ibi ndabigarukaho mu isesengura hamwe na Ngombwa Benon turi kumwe muri iki kiganiro. Nkaza kandi kugaruka ku bintu by'ubucamanza mu Rwanda, bimwe nanga kwita ubutabera, hamwe bajya kubika abantu bakamara ukwezi, imiryango yarababuze, so kuvuga ngo ni ukubabura kubera ko yenda bashobora kubasura. Numvise ngo RIB yigeze gufata inzira ijya gufata umudamu wa Theoneste bamujyana, ngo RIB ubwajya kumufata ngo ajye gusura umugabo. Ibyo bintu iyo neza yaranshobeye, nubwo tubizi ko atari neza, ariko icyo ashaka kuvuga ni uko RIB nyuma y'iki gihe cyose dosiye ngo yashyikirijwe ubucamanza, ivayo yashyikirijwe urukiko, uyu munsi banze ko baburana. Turabigarukaho, dufite na audio ya Voice of America cyangwa se ijwi rya Amerika babivuga. Birababaje cyane kubona ubuzima bw'umunyarwanda busigaye bukinishwa, nako bukinishwa sinako busigaye kuva FPR, yewe sina FPR gusa, nubwo yabeshye ko igiye kubihindura. Abanyarwanda ndetse nawe tugasa nkaho tumaze kubimenyera, gufungirwa ubusa ukaba udashobora no kugira ahantu na hamwe ushobora kubariza na hamwe, ariko nta mukuru w'igihugu, nta butabera, nta bucamanza, nta zindi nzego zihariye cyangwa se z'ubuvunyi zishobora kurenganura muri kiriya gihugu, keretse iyo ufite isambu n'umuturanyi wawe mu Rwanda cyangwa se mutumvikanaho. Indi filme igiye ku exposa ubwicanyi bwa RPF muri Kongo, cyane cyane niho bibanze. Filme yiswe ngo ni Empire du Silence, nabyita ko ari ubwami bwo kuryumaho cyangwa se guceceka, kurya umunwa se, kubera ibintu bimaze igihe, imyaka, ubwicanyi bwa FPR budakurikiranwa kandi bwarabaye buri documente. Nicyo uyu mukinnyi cyangwa se wakoze iyi documentaire arimo avuga. Turaza kubashyiraho namwe iyo audio muze kuyumva, iri mu rurimi rw'igifaransa, ariko turagerageza kugenekereza cyangwa se amagambo make kubabwira ibikubiyemo, nubwo benshi muri we mwabyumvise. Nayo rero ikaza yiyongera ku zindi zigiye kuzasohoka, harimo n'iriya filme nako yindi documentaire ikorwa kuri uyu mugabane Burayi na Amerika, aho bazinterview abantu batandukanye kuri dictatorship ya Kagame. Reka mbere yuko nkomeza muri ikiganiro mbanze numve ko Bwana Ngombwa Benon turi kumwe muri studio ku murongo wa telefone. Gusa ndazavuga ku bujura bwa Kagame n'umuryango we hariya muri ariya mazu yaguze muri Los Angeles, nako muri California, aho nabigarutseho cyane mu kiganiro cy'igihe niki, ariko nkuko nababwiye tuzakomeza kubakurikiranira. Gusa sinoneho ntabwo ari dirt yonyine yabyanditse, Yahoo News, aho ugiye hose barabivuga, barerekana uwagurishije, ntiberekana uwaguze, ariko bakavuga ko ituwemo n'umwana wa Kagame. Ibi byose turaza kubirwaho mu kanya mu magambo avunaguye. Reka noneho mbanze nakire mugenzi wanjye turi kumwe aha ngaha musesengura, ni Ngombwa Benon umenyereye, ntabwo akeneye introduction nshyashya. Ndagira gusa ngo numve ko mufite muri studio. Bwana Benon, niba unyumva, nongeye guha ikaze mu kiganiro uyu munsi. Niba unyumva, ndagira ngo numve ko mikoro bameze neza, hanyuma dutange ikiganiro cyacu. Urakoze Jean Paul, ndagushuje, ndakumva neza, nshuje n'abandi badukurikiye n'abandi bazadukurikira, ubwo turaza kugira ibihe byiza. Urakoze. Ntatinze, mbere yuko ngaruka kuri cya kibazo cy'Ibugande, Bwana Benon, ndagira ngo mpere iwacu mu Rwanda, mpere mu rwa Gasabo. Ikibazo kibabaje cyane cy'uburyo uburenganzira bw'umunyarwanda bumaze kuba
amateka ariko nabwo ikibabaje ni uko dusa naho natwe tumaze kubimenyera. Reka wumve VOA reportage yakoze ubwo abareganwa na Theoneste w'umubavu, umunyamakuru w'umubavu, bagejejwe imbere y'urukiko. Amerika mu Rwanda uyu munsi mu gitondo abayoboke b'ishyaka Dalfa Umurinzi ritaremerwa mu mategeko n'umunyamakuru Nsengimana Theoneste bagejejwe imbere y'urukiko kuburana ku ngingo y'ifunga n'ifungurwa by'agateganyo. Umunyamategeko ubunganira Maître Gatera Gashabana yasabye umucamanza gusubika iburanisha kuko abo yunganira batabashije kubona dosiye yabo ku gihe. Umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika i Kigali Eric Bagihubusa aratugezaho iyi nkuru mu kiganiro yagiranye na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana ukorera mu biro by'Ijwi ry'Amerika i Londres mu Bwongereza. Eric wiriweho. Wiriweho neza nawe Venuste Nshimiyimana. None watubwira muri make icyo Maître Gashabana yashingiyeho asaba isubika rubanza? Nibyo koko Maître Gatera Gashabana bunganira abarwanashyaka b'ishyaka Dalfa Umurinzi kuri we na Madame Victoire Ingabire ritaremerwa n'ubutegetsi ndetse n'umunyamakuru Bwana Theoneste Nsengimana wa Umubavu.com yasabye ko urubanza rwabo rwasubikwa. Aravuga ko atabashije kubonana nabo ngo bategure urubanza, avuga ko kuva bafungwa ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 10 yabonanye nabo nabwo ngo mu minota 10, akavuga ko dosiye yayibonye ejo ku munsi w'ejo wa gatatu, ariko noneho anayibonye ababurana abo yunganira ntabwo bari bakayibonye. Akavuga ko harimo amakuru make bakeneye kwicara bagacukumbura kugira ngo bazabashe kwiregura. Hanyuma se uruhande rw'ubushinjacyaha rwabivuze biki? Ku ruhande rw'ubushinjacyaha, umushinjacyaha yavuze ko akurikije uko bagiye biregura babazwa haba mu rwego rw'ubugenzacyaha ndetse no ku bushinjacyaha, umwe yabajijwe ku ruhande rwe umwe kandi yunganiwe na Maître Gatera Gashabana. Umushinjacyaha akavuga ko ku ruhande rwabo bumva ko urubanza rwihutirwa rw'ingingo kuburana ingingo y'ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo bagombye kuba biregura kuko bavuga ko nta gishya kiri muri dosiye. Urukiko se rwo rwavuze iki nyuma yo kumva impande zombi? Nyuma yo kumva impande zombi, umucamanza yagiye abaza buri umwe mu baregwa niba bashyigikiye icyifuzo cya Maître Gatera Gashabana. Bose bahurije kuri icyo cyifuzo cya Maître Gatera Gashabana. Umucamanza yaba yamenyesheje abaregwa ibyaha ubushinjacyaha bubakurikiranyeho? Venuste, iyo ngingo ntabwo yakomojweho ndetse n'inzira ziteganywa n'ubutabera ngo abashe kuba yabamenyesha ibyo byaha azumve uruhande bahagazeho niba baburana babyemera cyangwa se babihakana. Gusa amakuru dufite uko ari abantu 9 bitandukanye n'uko urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda ariko rwari rwatangaje rukibafata ko ari 6, ubu ni 9 barimo umugore umwe rukumbi n'ibyaha 5. Benshi baragenda baregwa ibyaha 4 ariko bagahurira ku cyaha cyo guteza imvuru cyangwa imidugararo muri rubanda. Ni ukuvuga ngo rero kuba atabibamenyesheje naho ubushinjacyaha butigeze babona uwo mwanya wo kugira ngo busobanure uko buri umwe yaba yarakoze ibyo byaha. None se umucamanza azongera kumva urubanza ryari? Nyuma yo gufata icyemezo cyo gusubika urubanza, umucamanza yavuze ko kuwa kabiri w'icyumweru gitaha niba ntibeshya zaba ari tariki 2 nibwo abaregwa ndetse n'ubushinjacyaha bazongera kugaragara mu rukiko baburana ku ngingo y'ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo. Eric Bagirubusa, umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika i Kigali, ndagushimiye cyane kandi nkwifurije umunsi mwiza. Ndagushimiye nanjye Venuste Nshimiyimana. Ijwi ry'Amerika tukiri mu Rwanda, uyu munsi RIB yafunze Hakuzimana Abdurashid ukurikiranweho ibyaha byo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 no gukurura amacakubiri mu banyarwanda. Mugenzi wacu Jeffrey Mutagoma aratubwira iyi nkuru. Urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB rwatangaje ko rwafunze Hakuzimana Abdurashid. Uyu mugabo ni umunyarwanda uvuga ko ari umunyapolitiki wigenga. Itangazo ryasohotse ku rubuga rwa Twitter rw'urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda
rivuga ko Hakuzimana Abdurrashid afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kicukiro arakurikiranyeho ibyaha byo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane n'icyaha cyo gukurura amacakubiri mu banyarwanda. Kugeza ubu ijwi rya Amerika ntirabasha kwemeza niba yamaze kubona umwunganira mu mategeko, ariko avugana namwe mu masoko yacu ku munsi w'ejo hakimara kumenya ko yahamagajwe yari atarabona umwunganizi. Uyu mugabo w'imyaka 53 yigeze kuba umuyoboke w'ishyaka PDI nyuma aza kurivamo. Yari amaze iminsi agaragara mu biganiro bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga z'ibitangazamakuru bikorera mu Rwanda anenga cyane imikorere y'ubutegetsi buriho muri icyo gihugu. Igihe kimwe yigeze kuvuga ko ubutegetsi buriho bwananiwe kunga abanyarwanda, yemeza ko ari we munyarwanda wenyine ukwiye guhabwa ubuyobozi bwa Minisiteri y'Ubumwe n'Ubwiyunge bw'Abanyarwanda yari imaze gushingwa. Gusa iyo minisiteri yahawe undi muyobozi. Si ubwa mbere Hakuzimana Abdurrashid afungwa n'inzego z'ubutegetsi bw'u Rwanda nk'uko byabivugiye mu bitangazamakuru byo mu Rwanda. Mu mwaka w'2006 yahamijwe ibyaha birimo kubangamira umutekano n'ituze by'igihugu no kugambirira kugirira nabi umukuru w'igihugu, arafungwa. Hari hashize iminsi bimwe mu bitangazamakuru byo mu Rwanda bimushimagiza nk'ingabo zidatinya kuvuga ibitekerezo bye, ibindi biragura ko ashobora gukurikiranwa ku magambo n'imvugo akoresha mu biganiro bye. Urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB rutangaza igitabwa muri yombi rye rwanditse ku rubuga rwa Twitter ko itegeko nshinga ry'u Rwanda riha buri munyarwanda uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo, ariko ntawe ufite uburenganzira bwo kuryitwaza ngo bibe amacakubiri mu banyarwanda cyangwa akora ibindi byaha bihanwa n'amategeko. Abakunzi ba radiyo ijwi rya Amerika Bwana ngombwa Benoni, reka nongere numve kunyumva. Uranyumva? Yego ndakumva neza Jean Paul. Birababaje cyane kuri iyi ngingo. Iyi ngingo irababaje cyane kuko jewe ndahera ku tuntu dutoya, ndahita nguha ijambo ntabwo ntatinze umunota umwe. Nuko harimo muri bariya bajyanwe imbere y'urukiko harimo abamaze ukwezi batari mu ngo zabo. Ubwo ndavuga nk'uriya munyamakuru mu bavute Honest, hakaba harimo n'abandi bamaze nk'icyumweru n'iminsi cyangwa hafi 2 mu bayoboke ba Dalpha Umurinzi, ishyaka rya Madame Victoire Ingabire. Abo bo dosiye yabo irashekeje cyane kuko bavuga ko ni nayo mpamvu n'ibi birego byose barega usanga kubiha agaciro biba bigoye no kubona uburyo wagira icyo bivugaho bizana na confusion cyangwa se urujijo. Aba bayoboke b'Umurinzi Dalpha bamwe abenshi ndetse hari abo bareze ko basomaga igitabo ngo kivuga ngo kuvanaho dictator mu mahoro utamenya amaraso. Nkibuka Kagame avuga ati bazanyura mu yihe nzira, iy'amashyikirano se, iya demokarasi se, iy'intambara se, none n'iy'amahoro. Inzira y'amahoro nayo basigaye bayifungira abantu. N'iy'amahoro yasize yari yaravuze yenda isigaye kuko amatora ntashoboka, imishyikirano ntishoboka, kujya muri iyo demokarasi nyine nayo matora. Intambara ati ntabwo ishoboka, ntabwo ikwiriye kubera ko yari watashavuga ko intambara ariyo yarangiranye nawe na FPR nta kindi. None no kuvanaho igitugu mu nzira y'amahoro nabyo ngo ntabwo bikwiriye, ntabwo byemewe mu Rwanda. Ndaza kureka uri buzenda kugira icyo bivuga, ariko icyo nshaka agiye kuvuga ahangaha, dosiye bamaze ukwezi bamwe bafunze, abandi ibyumweru ntabwo barigera babaha dosiye yabo, ntibigeze bayibonaho. Ni ibintu nubwo utajya mu butabera ngo uvuge ngo ubutabera ntibukora, ariko ikintu cy'uburenganzira bw'umunyururu, reka nayo kuvuga ubw'umuntu, umunyururu, biriya bintu birababaje cyane. Ariko noneho kumva defense counsel, umwavoka urengera cyangwa se uburanira abaregwa, ari wuza akavuga ati ndasaba ko abakiriya banjye mubongera indi minsi, sinshaka kuburana. Bibaho akenshi bishobora kubaho, ariko igihe umuburanyi aburana yidegembye, ni ukuvuga ngo igihe
abacamanza bariya abajije bashobora kuvuga ati okay twemeye ubusabe bwa defense counsel cyangwa se uburanira uregwa kubera ko batiteguye kuburana cyane cyane ku birego baregwa ari ibirego bikomeye cyane ushobora kuburana kugucisha n'umutwe imyaka 20 n'indi kuri muri gereza bakaguha igihe ariko uba ufite liberté conditionnelle cyangwa se ufite uri hanze hariho za condition yenda ugomba kubahiriza ntuve mu rugo ntusubire kuri YouTube nturenge se Kigali ntuzasohoke se ngo ujye mu kindi gihugu mu gihe urubanza rwawe rutararangira ibyo bintu byakumvikana ariko Benon tekereza noneho kuba uyu mucamanza uyu muavoka uburanira abaregwa abisaba azi ko bakiriya be bagiye gusubira kujya muri mabuso muri gereza kabwira ati musubike urubanza kubera inyungu nyine droit zabo cyangwa se intérêt za presumption yabo ya innocence ko bagomba kubanza kumenya ko kuburyo bitegura urubanza ibyo byo ni ibintu byumvikana ariko bameze hari abafunga nkaho nta cyaha bafite ariko bakavuga bati mwe mubashize mubasubize muri gereza kugeza igihe tuzabanza kumvikanira iyo dosiye ajya kubashaka bakamuha iminota 10 ntabwo nshaka ko uburenganzira bwawe ubwo ndavuga Benon ushobora kuvuga ku butabera cyangwa iki ariko reba n'ubwo burenganzira bw'umuntu umunyururu ndetse nushaka ntuvuga umuntu uburenganzira bw'umunyururu bwibanze bwo gusurwa n'umuntu umuburanira bakaganira kuri dosiye ishobora kugufungisha imyaka 15 ntibayiguhe bakujyana imbere y'urukiko utazi ibirego bikubiyemo bakakubwira ngo turashaka umuburana ubushinjacyaha butiteguye kuburana Benon hari ibintu tunenga tukagira naho duhera hari n'ibindi tudashobora kumenya aho duhera iyi leta wumvise ubujura burimo bukorwa bwo gusahura imitungo y'igihugu bajyana hanze muri Amerika no kubera ko bo biyandikira hari ibihugu Kagame amaze imisajyamo nka za Arab States aho yenda nahajya kugura imiti ibindi bintu tutazi yenda niho byinshi biri yenda muri Amerika no kumuhungu we yahabaye akaba ariho yifuza ariko aho bahisha ni henshi cyane ibi bintu byose n'ubuhemu bakorera abanyarwanda ibi byose barimo gukora ingaruka zabyo turazizi ntabwo ari uwa mbere ntabwo ari umukuru w'igihugu wa mbere yewe duhere no ku mwami Kigeli yaguye ishyanga funeral services cyangwa se bamuhaye twarayibonye Kagame yikangiye iki gituma adatekereza ko ari we rurindiriye urwabaye ku bandi arabizi neza ibyo arimo gukora ibyo ibiri ku bantu barwaye bari muri emerende kera uko byagenze ubu nawe ejo niwe utahiwe niki gituma kimuhuma amaso we ntabone ko ibi buhema akomeje gukora abanyarwanda ejo n'ejo bundi bazabimubaza kandi ko batazabimubabarira Benon nushaka kubihuza n'iriya ngingo y'ubujura wabihuza kuri Rashid yenda turamugarukaho mu kanya nuko yari mu gice cya kabiri kiriya audio cyangwa se wabihuza ijambo ni rya Benon. Urakoze cyane Jean Paul ibintu mu by'ukuri byabereye muri ruriya rubanza nk'uko wabivuze ntabwo mu by'ukuri wabyita ubutabera ahubwo ijambo ryiza ribibereye ni ubutareba harimo ikibazo cyo kutareba mu by'ukuri aho ibibazo by'u Rwanda biri ibibazo by'abantu ibibazo by'uregwa ubona ko urukiko mu by'ukuri nta maso rugirayo kureba nanone nk'uko bisobanuye hari ikintu kimwe kijya gitangaza cyane mu bijyanye koko n'abunganizi nabo hari igihe ubonamo ikibazo iyo umuntu avuga ngo musubike urubanza ariko atanahereye n'ukuntu umuntu akomeza kujya kuburana muri gereza ariko bikavugwa gutyo gusa ngo musubike urubanza ibi ngibi mu by'ukuri ni ibikomeza kwemeza ibyo duhora tuvuga ko nta bucamanza aba mu Rwanda mu by'ukuri
uhereye no ku maza zindi zabanje ukaza no kuri rwa Basengimana byose ni bya bindi bigenda bigaruka ariko nk'uko twavuze hari state capture iri mu Rwanda aho inzego zose mu by'ukuri usanga inyungu zikorera nta yindi ari ukuvuga ngo ubutegetsi bwa Kagame bwaguma bute bwagumaho bute ni state survival inzego zose nicyo zikorera ntabwo hakiri urwego mu by'ukuri rushinzwe kureba umuturage urengana n'uwuhe ubucamanza ngo bukore akazi kabwo usanga buri muntu wese niba agiye kuza mu rukiko niba hari ibyo agiye gukora babanza gufata amabwiriza mu by'ukuri y'uburyo baza kugenza urubanza rwe ni ikibazo kiremereye ibintu rero ubona mu Rwanda barimo kurwana byo barimo kurwana mu by'ukuri n'impinduka inkundura y'impinduka yatangiye mu abanyarwanda batangiye barakangutse mu by'ukuri igihe cyo kuvuga ngo barajyanwa buhumyi bajijishwa cyararangiye abanyarwanda batangiye gushaka impinduka abanyarwanda barahagurutse iyo mpinduka rero niyo usanga ko mu by'ukuri leta irimo kwikanga nubwo wa mugani nk'uko wavugaga yavuga ngo byahinduka biciye mu zihe nzira za demokarasi zahe ariko impinduka nta handi hantu ituruka gusa mu kuba abaturage bamaze kumva kujijuka kumenya uburenganzira bwabo kumenya ko mu by'ukuri igihugu ari icyabo ubuyobozi bugomba kubakorera aribo babushyiraho ubuyobozi atari bwo mu by'ukuri buba ari hejuru ahubwo buba ari hejuru y'ubuyobozi ari bwo bugomba gukora ibiri mu nyungu zabo ibyo rero mu by'ukuri abanyarwanda bamaze cyangwa se n'abaturage b'ikindi gihugu cyose iyo bamaze kubimenya banga igitugu bakanga gutsikamirwa noneho iyo mpinduka iranoroha kuko nta nubwo isaba ko hari amaraso ameneka nta nubwo isaba intambara ibyo rero ni ibihe mu by'ukuri bimaze gutungura leta ya Kagame kuko ntabwo yari ibyiteguye ni ibintu itazi itamenyereye yibwira ko mu by'ukuri izakomeza ifungira abaturage mu bujiji bagakomeza baririmba nk'uko benshi bakeya nako basigaye ku masosho media naho bagenda babivuga ba Yolande Mukagasana abandi bavuga ati leta yacu ntihakagira ubavugaho iyo bavuzeho ubupfobya jenoside iyo bavuzeho ariko abanyarwanda muri rusange batangiye kugenda bamenya ko leta na jenoside yakorewe abatutsi ni ibintu bibiri bitandukanye leta iriho nta ihuriye na jenoside yakorewe abatutsi ku buryo bivuzeho noneho uba upfobeje jenoside ibyo rero ni intambara mu by'ukuri iza kugora FPR kuko ubona ko iki kiriho ngubu ni ugufunga sinzi ko izafata abanyarwanda bose ngo bashyire muri gereza ibafunge ni ibintu bizagorana kandi nk'uko nabivuze ubushize iyi mpinduka yatangiye izagenda ikomeza izi ni stages zigiye zitandukanye igihe cyo gufunga igihe cyo gukora iki ariko indunduro yabyo byose ni uko ubutegetsi ariyo nzira yo guhima bwatangiye buri mu nzira yo guhima mu by'ukuri washinja no ku mategeko ya draconian abaho mu Rwanda ateye ubwoba nka buriya ibintu bijyanye no mu rukiko uko bigenda tuzi nka za recordings z'amagambo y'abantu nka ba Mandela Nelson Mandela asobanura igihe ajya gukatirwa avuga ati ibitekerezo byanjye niteguye kubipfira ntabaho ariko ibintu byo bitekerezo mu by'ukuri mfite ayo magambo ya Mandela arazwi ahantu henshi ariko mu Rwanda ubu ntabwo ushobora kubona ibyo umuntu yivugiye mu rukiko mu by'ukuri ngo wumve ijambo rye wumve ibyo yavuze cyangwa se n'amashusho y'urukiko kubera ko bakuyeho ngo ntabwo mu rukiko wemerewe gufata amafoto cyangwa se gufata amajwi n'ibiki byose by'uburana by'uko urukiko rugenda kandi tuzi ko mu by'ukuri
ku gihe cya Rusesabagina kugira ngo bakubita agatambaro mu maso bahume amahanga ho byabaga live imanza zicaho mu buryo abantu bose bazirebaga. Ukibaza rero handi impamvu bavuga ngo ntabwo byemewe. Tuzi ko nk'umugore wa Nsengimana yafashwe kubera ko yafotoye abacamanza, amufata bakamwambura telefone ye bakajya gusiba amafoto. Wakwibaza umucamanza uri mu kazi kazima, uzi ko akorera igihugu, ukorera abaturage, urimo kurenganura abarengana, wakwibaza impamvu atinya ko ifoto ye ifatwa ngajye on record amenyekane. Ukabona ko mu by'ukuri harimo ikintu kigaragaza ko n'ubucamanza nabo ubwabo n'inzego zose zizi ko ibyo zikora ari ibintu mu minsi ikurikiraho izaza ari ibintu bo ubwabo bazaba bagomba gusobanura. Ukabona rero ko bafite ubwoba mu by'ukuri no kurusha n'ababura nabo barega ko bafite ibyaha, uyu muntu atinya ko bamufotora. Umugore wa Nsengimana akaba yafashwe akamburwa telefone bakajya gusiba amafoto. Ibyo byose ni ibikwereka ko mu by'ukuri nta bucamanza buhari, nta butabera buhari. Ikiriho ni ukuvuga ngo barengere inyungu zabo, barengere ubutegetsi, amakuru ajya mu baturage, amakuru ajijura abanyarwanda bayafunge ntabashe gukomeza gusohoka. Ariko iyo nzira ntago ishobora kuzakora, kuko tuzi ko n'ahandi hose koko byageragejwe mu bihugu byose, ariko inzira ubu aho tugeze ntabwo bishoboka. Turi muri digital world ubu ngubu, aho abantu bose bucye mu gitondo ugasanga ikintu kibaye cyakwiriye ku isi hose. Ntabwo yo mu Rwanda ho bizashoboka ko bafungiye abantu muri uwo mwijima. Aho bacamanza ni abantu mu by'ukuri rwose bateye agahinda kubona ibintu bakora, bakareba ibintu bibaho ari ibintu mu by'ukuri koko nubwo bafite isoni koko bafite ishingiro. Ni ibintu bizabagiraho ingaruka mu minsi iri imbere, mu gihe leta yabo bananiwe kuyikosora ngo bayigire inama, bayibwira ati mureke twigenge dukora akazi kacu neza. Ni ibintu mu by'ukuri bikojeje isoni. Ugasanga noneho ahubwo bananirwa kureba ahantu ibintu by'ingenzi byagombye kuba biri. Wavuga ubwo bujura buri hirya no hino, iyo mitungo igenda yibwa, ibyo ubutegetsi bwose nta muntu ibi bintu bikwiye kuba bitangaza. Ubutegetsi iyo bugiye kugera mu gihe cyo guhirima, urabizi ko Kagame ariwe muntu wakundaga kunenga, avuga ngo abategetsi bandi biba imitungo bakora iki. Ariko ubu arimo arajya rwose muri iyo nzira neza. Ubundi yabikoraga yihishe, ariko barimo kujya ku mugaragaro. Atangiye kugura amazu, atangiye kujya muri categories z'abantu nka ba Teodoro Biangwema ba Equatorial Guinea, abana babuze ko hari amazu yabo ajya afatirwa mu Bufaransa na hehe. Ibyo rero nanone nibyo dutangiye kubona mu Rwanda, ahantu mu Rwanda udashobora kubona ngo avuga ngo iyi nzu ni iyande, ndase Ange yubatse inzu atuyemo, ntawe uzi inzabamo niba ari iyande, nta bikorwa byabo bashaka kuhashyira. N'ibyo bakoze babyandikisha mu mazina y'abandi, ugasanga ngo ibi ngo bifite abashumba bandi, ariko none bakaba bashaka kujya mu mahanga gufatayo kugura ibikorwa byabo. Iyi nzira rero ibigaragaza ko abatangiye kubona ko u Rwanda mu by'ukuri ba nyirarwo, abanyarwanda bahagurutse barushaka, agatangira gufata imitungo ayirukankana ayishyira hirya no hino. Ariko nibyo twavugaga ubushize yuko abadikiteta ikibabaje cyabo basoma igitabo kimwe bakakiga neza, ishuri bajyamo ni rimwe, bakiga bagasoma chapters zose, ukuntu bahonyora uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ukuntu biba imitungo y'igihugu. Nta mudikiteta n'umwe urasimbuka, bagenda intambwe ku yindi badasobanya. Igitabo bakagisoma neza, bakabikora nk'uko n'undi yabikoze, nk'abandi badikiteta uko babikoze. Ariko ikintu kimwe bananiwe kumenya bose ni ugusoma chapter ivuga ukuntu iherezo ryabo ribaho. Iherezo ryabo
nta ujya urisoma ngo arimenye amenye ati rwose ibintu nkora nta yindi nzira bizaganishamo, nafata igihugu cyose nkakigwizaho, nafata imisoro yose nkayitwara kuguramo imitungo y'abantu banjye, birangira mbyambuwe, birangira imiryango yanjye igiye mu manza, birangira ngiyeho umugayo, ibyo nakoze byose n'ibyo nabeshyaga abantu ko ndi igitangaza byose bigiye ku mugaragaro bikamenyekana ko nta kigenda. Ariko ibyo ntabwo bajya babimenya, ahubwo usanga barushaho amakana yo gukora nabi nk'ubu buryo abo banyarwanda barengana, bafungwa buri munsi, bahohoterwa, ugasanga ni ya nzira nyine y'abadictators bose ko bagiye babigenza, nawe ariyo nzira irimo agendamo, ariko iherezo nta rindi ni ukuranduka burundu. Ahubwo nyine ibi bihamagarira abanyarwanda, kandi ni niyo nzira mu by'ukuri abantu bakwiriye kureba. Igihugu ni icy'abanyarwanda, buri munyarwanda yakwiye kuba atigira ntibindeba, agahaguruka akareba aho igihugu cy'ejo kigana, kuko niba imitungo yibwa, niba ubucamanza bupfa ukaba nta hantu warenganurirwa, bigaragariza buri munyarwanda ko buri wese, ibi ntabwo bikiri ikibazo cy'abanyapolitiki, ni ikibazo cy'umunyarwanda wese aho ava akagera, kuko dukeneye igihugu uhohoterwamo ukajya mu rukiko rukakurenganura. Dukeneye igihugu aho umuyobozi aba accountable ku byo akora, ku mitungo ye. Nk'iyo ugiye kumva ba Pasiteri Bizimungu uburyo barababazaga bakagera no ku nka zingahe bafite aho bazikuye. Ibyo tuzi ko rwari urwiyerurutso, ariko byari bikwiriye ko noneho bijya mu mikorere, atari uko bakubwiye ngo baza umuyobozi runaka ko bashaka kumukuraho gusa, ariko hakaba accountability. Biriya by'agakingizo bashyizeho by'umuvunyi bidafite icyo bimaze byo kubeshya abantu, hakajyaho inzego mu by'ukuri zifite icyo zikora, zirenganura abantu. So nta impinduka mu Rwanda nk'uko bavuga bafashe ngo basoma igitabo ngo cy'uburyo bahindura ibintu. Sinzi mu Rwanda harimo ikibazo, gutekereza guhindura ubuyobozi nta cyaha kibirimo, kuko buri munyarwanda wese afite uburenganzira bwo kuyobora, bwo kuzana ibitekerezo bye mu gihe abona abari mu buyobozi badakora neza. Buri muturage wese afite inshingano, afite uburenganzira bwo guhaguruka akavuga ati jyewe ndabona ibi bakora atari byo, nkeneye impinduka, kandi ndi no mu ruhare rwo kugira ngo iyo mpinduka ibeho. Noneho rero ikiba gisigaye ni iyihe nzira iyo mpinduka icamo. Turabizi ko inzira zose ari iz'amatora, ari iz'ibiganiro, mu by'ukuri leta irihita zikozwa. Ikiba gisigaye nuko abanyarwanda batekereza izindi nzira bashobora gukoresha. Ubu rero muri kino kinyejana tugezemo, hari uburyo bwo guhirika leta ikavaho, nubwo izo nzira za demokarasi zaba zifunze, tuvuge izijyanye n'amatora, izijyanye n'ibiganiro zifunze, ariko hari izindi venues ziriho abantu basigaye bakoresha, kandi bidaciye mu ntambara, kuko turabizi ko mu by'ukuri leta ikunda gukangisha abanyarwanda. Izindi nzira irabizi ko zifunze, ariko yarangiza ikajya no mu banyarwanda ikababwira ngo abantu barashaka kugarura intambara, barashaka kwica, kudusubiza aho twavuye. Ariko mu bintu bya mbere ahubwo ni uko mu by'ukuri abanyarwanda banihangana. Hakabaye harabaye intambara kera, ukurikije uburyo leta iriho ifata abanyarwanda, ariko abanyarwanda bakomeje kwizera ko umunsi ushobora kuzagera leta igahinduka, igatangira guha abanyarwanda uburenganzira bwabo hatiriwe habaho intambara. Ariko uko iminsi igenda yigira imbere, bigaragara ko iyo gahunda ntayihari, ahubwo ko abanyarwanda bihangana bakavuga ati yenda ejo mu gitondo byahinduka, leta yo nikirushaho gushokerwa, ifatira imitungo y'abantu, yambura abantu, yumva nta muntu wayikoraho, yumva nta wagira icyo ayibaza. Ibyo rero bituma noneho abanyarwanda batekereza indi nzira bacamo kugira ngo babashe kwigobotora ubutegetsi bubi. Izo nzira zirahari nyinshi zidaciye mu ntambara. Abanyarwanda iyo bagomba ibyo leta ikokangisha abantu bashaka guteza intambara n'iki. Noneho niyo umuntu arimo gusoma igitabo cy'uburyo ubutegetsi bwahinduka mu mahoro, mu by'ukuri leta y'u Rwanda niba
itari criminal sinzi impamvu yagafungiye umuntu icyo kintu kuko n'uburenganzira bwe usesuye. Ni nayo mpamvu natwe twese duhaguruka tukaza hano ni ukugira ngo abanyarwanda bose barebe uburyo bakwipakura ubutegetsi bubi, bakwigaranza ubutegetsi bubi buriho, kugira ngo mu by'ukuri noneho buri munyarwanda wese agire ubwisanzure mu gihugu. Urakoze Jean Paul, ndazaza komerezaho. urakoze. hari ibintu bimwe uvuze numva nifuza guhighlightinga cyangwa se gusulinya. icya mbere ni uburyo Kigali itarashobora gusobanukirwa nuko hari reka ndumva hari za echoes gatoya. Kigali ntiyashobora gusobanukirwa n'uburyo isi koko isigaye ikorera mu kiganza, kuri telefone, kuri computer, kuri social media. Ibyo bintu ntabwo Kigali yashobora kubyumva. Ikindi cya kabiri, Kigali kubera dictatorship, kubera uburyo yafashe ubutegetsi, kubera uburyo yakoze indoctrination, hari ibintu itarumva nabyo. Ikintu cyo kumva ngo kubera iki, ngo kuki abantu batayoboka, nko kumva umuntu ashobora guhaguruka avuga ati giye niyopoje kuri RPF, ntabwo ibyo bintu barashobora kubyumva. Nibuka sinzi nagerageje gushaka cyakora ijambo rya Kagame ho yavugaga mu ishyamba, ndumvaje nawe twarabikozeho ikiganiro, aho yavugaga ati ntimuzabe nk'abari abantu b'abajura, ati biba imitungo y'igihugu, ati se muramutse mubikoze, ati mwaba mutandukaniye hehe n'abandi, abantu biba, abantu mwaba murwanira iki? Sinzi, reka numve, bishobora kuba atari iyi ngiyi, ariko reka twumve ko ariyo iyi audio, niba ariyo nayigerageje igihe nabishoboraga ntabwo nigeze nyibona. Reka twumve niba iyi hari ubwo yabifitanye isano nayo. For me, when I'm watching on television, aya ntabwo ari we, mubabarire, ntabwo ari we ntabwo ari we. Ni ahantu yavugaga ati mwebwe, abwira abasirikare ati mwaba mutandukanye n'abandi. Ndaza kuyibona kuko ndabizi ko nyifite. birushaho gukomera kubivuga, ndabizi ko ababikoze ari abanyarwanda. nawe watekereza ukumva uri umunyarwanda. muraza kumbabarira kuko ntabwo ari iyi u Rwanda rwacu. muraza kumbabarira rwose. Reka dukomeze ikiganiro cyacu, ndaza kuyishaka mu kanya gato kandi ndaza kuyibona ko ndayifite. Ndabizi ko twayikozeho ikiganiro. Benani, ndagira ngo ngaruke mbere yuko dusoza kuri iyi ngingo y'ubutabera cyangwa se y'ubucamanza mu Rwanda, ariko yakaba yari ubutabera. Uyu munsi turimo turavuga kuri ifungwa ry'abantu mu buryo butemewe cyangwa se abantu batabona ubutabera iyo bafashwe nubwo baba bafite ibyaha bakekwaho. Ariko hari itotezwa rikorwa na RIB, aho bimaze kugaragara ko rwose ntabwo bashidikanya. Umuntu wese yumvise kuri YouTube ihita imuhamagaza. Umuntu wese yumvise yenda yavuze ku bintu binyuranyije n'umurongo wa politike, binyuranyije se na gahunda cyangwa se mu murongo nyine FPR itagenderamo, cyangwa nubwo yaba yakoze ikintu gishobora kuba atari kijyana ku rwego rwa crime cyangwa ku byaha mpanabyaha, ariko kitari mu mvugo cyangwa se ibyitemewe mu bitakirwa neza muri leta y'u Rwanda, bituma RIB ako kanya ifata liberty yo kuvuga ati reka uwo muntu tumuhamagare tumuhate ibibazo. Iki kintu cy'imikorere ya RIB nibaza ko nk'abantu bashobora ko barize procedure, barize criminology, barize ubugenzacyaha ndetse n'uburyo hakora ibintu byitwa criminal procedures, sinzi niba mu by'ukuri atari uko batabizi, ko ndabizi ko bamwe babizi,
ariko kugira ngo wemere ukore ibintu nk'ibi ngibi kugira ngo ujye kunezeza umukuru w'igihugu ubu ndavuga nka madame Ingabire Victoire abantu be barafunze abantu b'abayoboke bwo kuvuga abantu be abantu be n'abayoboke b'ishyaka rye barafunzwe akoze reaction y'uburakari kubera ko ababajwe nuko bafunze abantu ndetse cyangwa se bakavuga bati abantu bawe turabafunze kubera ibyo tubagirizaho ibi n'ibi nawe bakamuhamagara namwiyumviye avuga ati naragiye hariya amara amasaha 3 banyicaje nta n'ikintu bambwiye barangije baza barimanganya bavuga bati umuyobozi wacu cyangwa se ati ntabwo ufite avoka n'ibindi batangira guhindura imvugo icyo bivuze nuko bamaze kumenyera ko ntacyo bibabwiye bahamagara umuntu igihe cyose bashakiye amasaha bashakiye bakamubaza icyo bashaka biriya bintu naje kumva na madame Victoire avuga ko abimenyereye ndetse wumva ko yabivugaga mu buryo nyine of course busanzwe avuga ati uko tumenyereye gukorana kuriya ibyo ni ibintu biteye ubwoba Beno niko biba bimaze kwinjira ku buryo nyine bo barashaka kwerekana ko bafite ubwo bubasha igihe cyose bashakiye ku kintu icyo ari cyo cyose bashakiye icyo bashaka kubaza cyose ari ukubaza ngo wambaye ishati isa gute wariye iki wabonanye n'akanaka ntabwo nemera ko biriya bintu ari okay ko abanyarwanda bakumva ko urwego rwari kubera ko rw'ubugenzacyaha bushobora kuguhamagara igihe cyose bashakiye nubwo wagera ukakirwa ako kanya ibyo numvise avuga ati kwakiranwa yombi ngo publicité yakorwa ngo nukwakizwa yombi of course yarabimukaga narabyumvise ariko nabwo ntibikwiriye bibukwiriye no gutekereza ikavuga ko nabwo si no gutekereza nta bitekerezo igira nta n'ubuzima nta kintu gikizima yakora ariko ikumvikanisha nako ikiyumvisha ko biriya bintu byo kuvuga ngo bahamagara umuntu igihe icyo ari cyo cyose kugeza ubwo n'abantu bahamagajwe nta cyaha birega nabo ubwabo basigaye bavuga bati muduhamagara ariko muhite mutwakira biriya bintu birababaje cyane birababaje kuko niho u Rwanda tugeze niho abanyarwanda tugeze kubera ko nicyo kintu twamenyerejwe ku buryo noneho guhamagaza kugutesha gahunda bakakubwira bati uzaze kwa kabiri ibyo ntabwo ari ikibazo bisigaye nabwo twabyakira tukavuga ati ariko nibura mutwakire tukihagera ni ukuri biriya bigaragaza ko leta ya FPR of course ibyo yavuze ibyo ashaka yenda yo ku ruhande rwayo nibyo ariko ku rundi ruhande nabwo ikaba izi ngaruka zabyo zazifatisha amaboko yombi nk'uko babivugaga hari ibibazo bikomeye cyane ku bijyanye no kudashobora gupredikitinga ingaruka z'ibintu na kiriya shapitire bavugaga batasomye ndagaruka rero kuri bwana Rashid maze nguhe ijambo Rashid yavuze amagambo FPR idashaka ko avuga amagambo ge nawe cyangwa se n'undi dushobora kumva ko yenda ibyo avuze bitari mu murongo rusange cyangwa se mu buryo dushobora kuba twumva ibintu cyangwa uko abantu bumva ibintu ubu ndashaka kuvuga ko buriya ndaza kwenda nitubona akanya ndashyiraho iriya audio ariko icyo nshaka kuvuga ni uko ibintu Rashid yavuze ni byinshi yaramaze iminsi akora ibiganiro bitandukanye yageze aho avuga kuri iki kintu cy'uko abahutu bishwe batibukwa aza no gutanga ikigereranyo aravuga ati niba badashoboye kwibuka n'abahutu bishwe ntabwo bikwiriye ko n'ibindi nako bati bazashobore nabyo babivaneho of course ayo magambo ntabwo ubwabyo ntabwo ari byo kuko beno ni ibintu abenshi n'abanyapolitiki bakora kwibuka ntabwo ari ibya leta cyakora FPR yabigize ibya leta byo birumvikana ko n'abantu n'ibyo navugaga hari ukuntu FPR yitwara tukagera aho nk'abanyarwanda tukamenyera hari kubyakira tukibaza ko ariko bikwiriye kugenda cyangwa nta yindi nzira nziza ishoboka ntabwo kwibuka ari ibya FPR kwibuka ntabwo ari iby'abanyapolitiki kwibuka ni iby'umuntu ku giti cye yes ubutegetsi bufite gahunda no mu nshingano zayo
kuvuga ko yenda bwakubaka museum yo kugira ngo dusigasire amateka yabaye ku gihugu cyacu. Frustration FPR yakoze cyane cyane ku bijyanye no kuba itagira konesa yuko hari abahutu bapfuye cyangwa bashobora gufatwa umwanya uretse bapfuye muri jenoside ngo bibukwe, bisigaye bishobora gutuma abantu yenda amarangamutima abarenga nabo bakaba bakwibagirwa yenda bagakora nk'utuntu nka FPR nk'ibyo byo kuvuga bati FPR ivaneho iki n'iki n'iki. Nta burenganzira ifite na FPR ntifite uburenganzira bwo kuvanaho kwibuka kuko si ibyayo, ntabwo ari ibyayo. Ibyo ni iby'umuntu ku giti cye, kandi mu by'ukuri kuri jyewe ibyo Rashid yavuze nubwo wowe wavuga uti yararengereye nk'uko FPR irimo kuvuga, ariko ntabwo bigera ku rwego criminel, ntabwo bigera ku rwego criminel. Nongere mbisubiremo, ntabwo ari ibintu ushobora kuvuga ngo noneho bigiye ku rwego rwo kuvuga ngo ni ugupfobya jenoside, kuko nta bubasha afite bwo kuvanaho kwibuka. Nta nubwo byahamagariye abantu ngo bareke kwibuka bababwire ko batagomba kubyibuka, ahubwo yavugaga ikigereranyo yavuze, ariko abivuga mu buryo bwe. Hanyuma FPR yo kubera ko aho iyo bavuze ku kintu kijyanye no kwibuka nayo ihita yishinja icyaha kubera ko yabitwaye mu maboko kandi mu by'ukuri nayo itari bikwiriye. Ndagira ngo nsoreze ku bintu umuntu w'inshuti yavuze tuganira kuri reaction y'ibintu bya Bwana Rashid, avuga ati uyu muntu yakoze ikigereranyo yenda nka cya kindi ngereranyo cyo muri Bibiliya aho abana k'ababyeyi babiri baburanye umwana. Mu gihe baburanye umwana, noneho umwami ndumva ari Salomo aravuga ati ntabwo ubwo tutazi rero nyina w'uyu mwana ngiye kumugabanyamo kabiri, noneho umwe atwara igice kimwe ndatwara ikindi. Nyina w'umwana yumvise ko agiye kubura umwana we aravuga ati oya, aho kugira ngo ibyo bintu bigende gutya, ahubwo mwafata uwo nguwo akamujyana akamurera. Umwami aza kumenya ko ufite impuhwe ari we nyiri umwana. Ni ikigereranyo cyiza kijyanye n'ibi bintu, ariko ubwo ndashaka gutambikira gatoya nkavuga kuri ibi bintu byo kwibuka. Abanyapolitike ibintu byo kwibuka ntabwo bigomba kuducumuza cyane ko ntabwo ari ibyacu, ntabwo ari ibya politiki. Wowe Benon nawe ugiye gushyiraho indabo ku muntu wawe witabye Imana cyangwa se ukunda wabacitse, ntabwo nta muntu usaba uburenganzira. Ibintu cyakora FPR yabishatse kubifata mu maboko, bituma n'abanyarwanda ndetse n'abandi bantu batekereza, n'abanyapolitiki batekereza ko ownership ifitwe na FPR. Ntabwo ari byo. Ndagira ngo mbere y'uko ngusubiza ijambo, nk'ubu niba koko RIB ivuga iti ngiye gukurikirana Rashid kuko yapfobeze jenoside, biravugwa cyane ko Rashid yarokoye abatutsi benshi mu gihe cya jenoside. Ntabwo ari ubivuga, hari n'abandi babivuga, nawe yarabivuze. Ibyo ntacyo bivuze yenda kuri FPR kugira ngo bigaragare ko yenda atari urwango afitiye abatutsi, kuko jyewe mu byo yavuze numvaga ko avuga ati ni frustration ko hari abahutu yenda batibukwa, akabivuga mu buryo bwe, FPR nayo ikabyumva ukundi, hanyuma ingaruka zabyo zikaba ari icyaha cyo kuvuga ko yapfobeje. Izi mvugo za radicalisme FPR ivuga ko idashobora kwemera. Ndagira ngo ufate n'ikigereranyo ku bantu nka ba Tom Ndahiro, Marie Immaculée Ingabire, niba ari yitwa Marie Immaculée Ingabire, Marie Immaculée, bariya bantu bashyira uburozi muri media, muri social media, bakavuga bisanzuye. Free speech barayifite kubera ko bakingiwe ikibaba na FPR. Niki gituma RIB ndetse na leta ya FPR itekereza ko cyangwa itabona ko ubwo burenganzira uriya muntu afata wo kwikoma abantu bamwe akabagira akabademoniza? Narabyumvise Ingabire bivuga ati atukana mu buryo budasanzwe, kandi bikemerwa uwo muntu agafatwa muri FPR nk'intwari. Niki gituma batabona ko
abantu ndetse benshi sinarashidi gusa n'abandi bazaza bakavuga nk'ibyo mu gihe basanga ubutabera cyangwa se justice mu Rwanda iri selective batoranya bakavuga bati iyi mvugo ya Kanaka turayihana ariko iya Tom Ndahiro ntayo duhana iya Immaculée ntayo duhana wakwibaza impamvu batabona ingaruka zabyo kuko ibi biziyongera kenshi nabivuze ni jewe sinabivuga muri ayo magambo ariko ntabwo mbona ko bigera ku rwego criminel ntabwo nshyigikiye yuko amateka yacu tuyibagirwa amateka agomba kwandikwa duharanira yuko kwibuka abahutu bapfuye bibaho duharanira yuko twibuka abantu baguye za Nyacyonga abantu baguye mu ntambara ziri aba victim innocent victims bari innocent baguye mu ntambara abaguye muri za Kanama baguye muri za igikongoro za Kiba baguye Tingitingi abaguye muri za Mugunga n'ahandi hagomba kuba memoire y'abantu bose amateka yacu akandi uko ameze ntabwo ari byo ko twayavanaho ngo tugende tuvuga ati yenda byaba byiza turamutse dutangiye bushyashya iyo ni imvugo ya Kagame na FPR kandi yo kuvuga ngo u Rwanda rwatangiye muri 1994 iyi ngingo nayitinzeho kubera ko mbizi ko ubu mu minsi iri imbere leta y'u Rwanda cyangwa se RIB n'ubutabera cyangwa se n'ubucamanza buzatangira gukora ibintu bijyanye n'imanza bishingiye ibyo kubyo bita ngo ni imanza z'ingengabitekerezo no gupfobya ariko nabo badashobora kuzidefinisa ahubwo kubera yuko bashaka kwikiza bamwe ariko bakimika izindi mvugo nk'izo ngizo kubera ko yenda zibavantaje ibi bintu ni ibintu biri dangereux ku rwego rwa sosiyete nyarwanda nk'uko nabivuze hari ibintu bimwe tutagomba dukopiya kuri FPR kuko ntabwo ari urugero rwiza tugomba kumenya icyo ubumuntu kuba umuntu icyo bisobanuye valeur y'umuntu kwibuka birakwiriye nubwo FPR yabigize politike ntabwo dukwiriye kubyamagana ahubwo tugomba gushimangira ko bikwiriye kubaho kugira amateka yacu yandike nk'uko ameze ndetse n'abandi bapfuye bishwe na FPR bibukwe mu buryo bukwiriye bahabwe aho gaciro kabo nk'umuntu kuko abantu baguye muri ziriya ntambara ari innocent victims ni benshi cyane jenoside yakorewe abatutsi yibukwa ku rwego rw'isi yibukwa na za UN yibukwa n'abafaransa bari bashyigikiye Habyarimana yibukwa n'ababirigi bari bashyigikiye ingoma ya Habyarimana bibukwa no ku rwego bizakomeza yibukwe kuko amateka niko yanditse duharanire ko amateka y'u Rwanda yandikwa neza yandikwa uko ari aho kugira ngo yenda natwe tuyagabanye ubu valeur noza tuyigabanye ubwo ndashaka kuvuga tuyakureho cyangwa se facts tuzivaneho ariko kuri FPR ahoho n'urugero rubi twabadufatiyeho kubera ko idakora iki cyangwa ikagikora nabi niturwanye icyo kintu cyo kugira ngo FPR igene amateka yacu tunasabe ko yandikwa uko akwiye ariko ntidushake ko ariyo dufatiraho urugero kuko ntitunemere ko hazabaho ubutegetsi ari ubwa nyuma ya FPR ari ubwa buzaza nyuma y'imyaka 50 buzagutegeka bukubwire ngo dore uko wibuka ntukwiriye kwibuka cyangwa se ukwiriye kwibuka ibyo byose ni amakosa yaje noneho abantu wenda bagatekereza ko kubera ko FPR bikora babikora neza ariko nabo bakoresheje tactique yenda nyiza ibyo bintu byo bikwiriye kuvaho ariko noneho freedom of speech y'u Rwanda c'est vrai que wavuga uti ntabwo iguha uburenganzira bwo kuvuga ibyo wishakiye ariko noneho umuntu nka Rashidi afite ubuhe bubasha bwo kugumura abantu yakoze iki gishobora gutuma uvuga ati agiye kugumura abantu aka kanya noneho ngo yazanye amacakubiri abantu yateye amacakubiri ni bande mu bumvise ibyo yavuze ni bande bakubwiye ko noneho baryanye kubera ibyo Rashidi yakoze aho niho hajya hanshura kuri leta y'u Rwanda Benon ngiye gusubiza ijambo
ibi bintu jewe ku bwanjye mbona ntabwo nzi ko bifite igaruriro kuri FPR, ni nayo mpamvu ugiye nibanze kuri twebwe, kuko nyuma ya FPR sosiyete yacu nk'abanyarwanda ni twe tugomba kubaka kominote yacu nk'abanyarwanda. Ibi bintu birababaje, bikaba noneho bimaze kuba nahereye ku byo bya RIB yo kumva ko abantu bose bazajya bakora nka RIB ikavuga ati buracyo mu gitondo ahamagara kanaka mubaze ibyo nshaka mushyireho icyaha nshaka icyo ari cyo cyose, kugeza ubwo twese dusa nkaho tumaze kubimenyera. Benone ufite observation zawe kuri iki kintu, iyi ngingo turayivaho kuri iyi butabera n'ubu twayitinzeho kandi byari bikwiriye, reka ngusubize ijambo. Urakoze Jean Paul. Ibibazo by'iwacu rero buriya iyo ubirebye usanga bishingiye ku myumvire mu by'ukuri ya Kagame ideology. Afite fantasy yo kwigira marayika mu maso y'abantu, akibwira ko ashobora controllinga uko abantu batekereza n'ibyo bavuga, akumva ko abantu bose bamuvuga neza, yewe tutaranajya no kuri nk'abo bantu b'Abanyarwanda bavuga bati twapfushe abantu bacu b'Abahutu ariko nta ruvugiro dufite. Uretse nabo n'uyu munsi umuntu bagize gutya umugore bakamwicira umugabo, Kagame yumva rwose afite uburenganzira, yumva umupfakazi yakavuye akaza akavuga ati nta leta nziza ndabona nk'iyi, na nyuma yo kwica umugabo we. Iyo kandi we sinzi ko yabishobora ko ugiye ukafata Cyomoro ukamwica cyangwa umugore we, sinzi ko yabishobora kuza ngo avuge ko uri umuntu mwiza, uri umunyamahoro, ari we muntu wa mbere yabonye wamukijije. Sinzi ko ibyo bintu yabishobora, ariko sinzi ahantu akura ibitekerezo by'uko abandi banyarwanda bo bashobora kuza bakamushimagiza nubwo yaba amaze kubagirira nabi, kubahekura. Buriya iyo fantasy yo kumva ko nta muntu wavuga ibibi yakoze n'iki byose niyo yatumye n'ikibazo cy'abanyarwanda cya jenoside yakorewe Abatutsi, noneho impfu byakozwe mu ntambara byahitanye abantu b'amoko yose, ntabwo twavuga n'Abahutu gusa, n'Abatwa barapfuye. Yananiwe kubifata mu buryo byakagombye kuba bifatwamo, ngo aho uburenganzira bw'Abanyarwanda kuvuga ibyababayeho leta itabahagaze hejuru, itababwiye umurongo bagendeho bavuga ibyabaye. Kuko mu kuvuga amateka y'umuntu nk'uko babivugaga, leta ikwiriye kubikuramo akarenge kayo, ikareka umuntu akavuga amateka, kuko ibyabaye ku muntu byabaye leta ya FPR itariho, ntabwo yari leta, yari inyeshyamba. Ibyabaye ku muntu ni amateka ye ku giti cye, akwiye kuba afite uburenganzira bwo kuvuga, ntawe umuhaye umurongo wo kugenderaho. Ariko tuzi ko hariya uretse no kuvuga ngo abantu bashaka kuvuga ibyabayeho nk'Abahutu bapfuye muri jenoside, tuzi ko n'Abatutsi noneho nabo bahabwa umurongo wo kuntu bavuga ibintu byabo, kugira ngo ujye mu murongo mu by'ukuri FPR ishaka, bashimagiza abo bereka ko ari bo babakije. Ariko iyo uza n'ubuhamya, nubwo waba uri umucikacumu wa jenoside yakorewe Abatutsi, ariko ukabuzana mu buryo bw'amateka yawe, ntago leta ishaka ko iguha, uraza ukavuga ubuhamya bwawe, noneho bakakubwira ibyo ukuramo n'ibyo wongeramo n'uko babishaka. Ibyo ni ibibazo bikomeye cyane. Iyo ugiye ukareba tuvuge nk'i Bugande, hari amajwi menshi avayo avuga ko mu intambara aho zagiye zibera za Ruwero n'ahandi hose abantu bagiye bapfa, icyo gihe inyeshyamba za Museveni zavugaga ko ari leta barwanyaga yazaga ikica abaturage. Ariko ubu hagenda havayo amajwi y'abantu bavuga ngo ahubwo bakabwira Museveni ati Museveni wazaga akabica, noneho akabeshyera leta. Ibyo bintu Museveni arabyumva, nta muntu arafata ngo avuge ngo uyu muntu yavuze ko ari igihe wicaga abantu kandi leta narwanyaga ariyo yabicaga. Icya mbere azi ko hari uburenganzira bw'umuntu wapfushije kugira ngo avuge uko ibintu yabibonye,
yewe nubwo yaba yibeshye kuko nk'umuturage kuba areba abantu baje kwica bambaye uniform biragoye gutandukanya aba leta n'abatari aba leta cyane ko mu ntambara abantu benshi hari n'igihe bavanga umwe akambara uniform yabarwanya. Museveni ya understandinga ko nibura umuturage afite uburenganzira bwo kuvuga frustration zize ibibazo yahuye nabyo akaba barafite ibyo bintu akabyumva abirwa babivuga nta muntu turumva bafunzwe azira icyo kintu. Icyo kibazo rero nicyo kiri mu Rwanda cyo kumva ko bagomba controlling ibyo umuntu avuga ibyo atekereza ibyamubayeho niba ninjoro uje urugi bakarumena bakakwiba ukaba wabonye abantu bambaye uniform ya polisi cyangwa tuvuge ko ari n'abajura bambaye polisi bibye uniform ya polisi bakaza kwiba ariko we ntabwo ufite ubwo bushobozi bwo kumenya niba ari abajura bibye uniform cyangwa se niba ari polisi. Wowe icyo uvuga nuko ari abapolisi baje mu rugo wawe kukwiba baje bambaye uniform ibindi byo kuvuga yuko ari abajura wenda bibye uniform ya polisi ibyo byakorwa n'iperereza rindi ariko ntabwo ari iby'umuturage. So umuturage ntabwo yakagombye kuba azira ibitekerezo bye cyane cyane iyo atavuze ngo hagire ufata umuhoro ajye gutema undi ibyo ntabwo yakaba yabizira. Ariko icyambere buriya leta y'u Rwanda ifite ibintu ivuga hari gahunda yashyizeho ngo zandi umunyarwanda ngo ibyo byose bigamije kugira ngo bazane ubumwe mu banyarwanda ariko umuntu urebye neza ahita abona ko leta itari serious mu byikora. Ntabwo iri serious mu gushaka kurangiza ikibazo cy'amoko ahubwo ikiraho cyane ku buryo abanyarwanda gushyira hamwe bakarenga ikibazo cy'amoko aricyo kintu kihangayikishije itanifuza yifuza ko abantu bagoma muri icyo kibazo cy'amoko. Biranababaje kuba hari abanyapolitiki yewe nabo muri opposition bagwa muri uwo mutego ugasanga umunyapolitiki aje intego ye mu by'ukuri isa nkaho aje kurengera ubwoko runaka akaza avuga ko aje kuvugira abatutsi cyangwa se aje kuvugira abahutu ati twe twararenganye ubwoko bwacu nje kugira ngo mbuvugire mburenganure. Ayo ni amakosa nta muntu wa opposition bakagombye kubagwamo kuko ubikiriho nuko abanyarwanda muri rusange bakwiye kuba basubirana uburenganzira bwabo. Nk'iyo urebye Jean Paul Gahera byonyine twigeze twumva mu minsi yashize hari nk'ibi bintu byo gufasha abantu bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi. Tuzi ko hari abana basigaye iheru twumvisha ubuhamya bushize umwana wagiye agasigara nta mubyeyi n'umwe asigaje ababyeyi bose barapfuye yewe atanazi n'aho akomoka. Abamutoraguye bageze aho ubushobozi bwabo bwo kumurera yenda bugabanuka akeneye kwiga baramufata bamujyana muri Farije Murihiri. Agezeyo abamutoraguye barabyemeza ko bamutoraguye nta mubyeyi n'umwe akomoka bose barashize. Ikibazo cyakurikiyeho ni kimwe ni ukumubaza ngo ni hehe n'iki cyemezo cyatwereka ko uri umututsi. Izo ni intege nkeya mu by'ukuri iriya leta ifite zikomeye ziremereye. Niba ushaka guca ikibazo cy'amoko umuntu akaba ari imfubyi kandi cyamugize imfubyi ababyeyi be barapfuye mu gihe jenoside yabaga, ni ukubera iki noneho azakubwira umubona ko ari imfubyi adafite umurera hanyuma noneho we ukavuga ngo niki kitwemeza ko uri umututsi? Ibyo rero bigaragaza ko ya ngengabitekerezo ahubwo ikirimo harimo gucamo abantu ibice. Leta yari kumenya uburyo ifata abantu bose bagizweho ingaruka na jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'abandi babuze ababyeyi babo cyangwa se bapfushije abana babo mu ntambara, bose bakitabwaho ko bose ni abanyarwanda, hakabaho uburyo bwo kubitaho. Ariko icyo ngicyo ntabwo ari ikintu yitayeho, ahubwo ukabona ko porogaramu zizayo nyinshi ari izituma abanyarwanda bangana. Tuvuge nk'uwo mwana niba akomoka mu Bahutu cyangwa se atanabizi, ariko hari ukuvuga ngo uruhande rumwe ruravuga ngo twebwe ntitwitaweho, aba nibo bitawe.
kuko tunabizi ko ari ukubeshya n'abacitse ku icumu ntacyo bamariwe ntacyo bafashwa ariko leta igashaka kugira ngo ishema ku kantu ko kubatandukanya ibahondanisha imitwe ubwo rwangano rukomeze ruriho bavugaga ba Tom Ndahiro uvuga ba Ingabire Marie Makire ba Irande Mukagasana baza bakavuga ngo abantu bonse urwangano ngo urwango rw'abatutsi masheka y'abanyina. Izo ni imvugo mbi zikurura amacakubiri zikurura urwangano mu buryo bukomeye. Abanyarwanda bakwiye gutahura ko iyi leta ntago iri muri business yo kugira ngo abanyarwanda bumvikane amoko yose ahure, ahubwo bakoresha ikintu cya divide and rule. Iyo usanga washaka kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside, umuntu wa mbere wakabaye yifungiye cyangwa se gupfobya jenoside, umuntu wa mbere wakabaye yifungiye Pierre Damien Habumuremyi, ijambo yavuze ejo bundi ryo kuvuga ngo abacika cumu nibo noneho bapfobya jenoside, yakabaye uyu munsi ari muri gereza asobanura uburyo yakomerekeje imitima y'abacika cumu, kuko ntago yigeze aba selective ngo avuge izina ry'umuntu ngo avuge ngo umucika cumu witwa runaka yavuze iki, so yatesheje agaciro jenoside, yapfobeye jenoside yakorewe abatutsi, nta zina yavuze, ahubwo yavuze ngo abacika cumu ubu nibo bapfobya jenoside. Iyo ujya kumva abantu nka Bayirande Mukagasana baza akavuga ngo ntimukadutoneke ngo none si yuje noneho ukavuga ngo abacika cumu barapfobya jenoside yabakorewe, kubatoneka birenze ibyo ngibyo ni ibi. Uyu munsi twakabaye tumubona muri gereza asobanura kuri iryo jambo, yisobanura avuga uburyo noneho ashinja abakorewe jenoside kuba aribo bayipfobya, ariko ntago leta ibyo ngibyo biriho, apfa kuba yavuze ibyo bifuza, ahasigaye nubwo abacika cumu nubwo yagenda akabita ibyo ashatse nubwo yanarica, ibyo n'uburenganzira bwe. Ntabwo iyi leta ntabwo iri serious mu kurwanya jenoside yakorewe abatutsi, ntabwo iri serious mu kurwanya abayipfobya, ahubwo ikireba ni igituma iguma ku butegetsi. Ariko yuko irabishaka mu nzira mbi, kuko inzira icishamo ni izituma ahubwo buri munyarwanda wese ayanga, ayihagurukira, akayirwanya, kubera ko ari abo bacika cumu bakorewe jenoside y'abatutsi. Ushatse wese araza akita ibyo ashatse, nk'uko Damien twabibonye, leta ntigire icyo ikora, apfa kuba ashyigikiye leta. Ari abahutu ushatse kuza akabatuka uko yishakiye, araza akabivuga nk'abo bato mu Ndahiro uko babigenza, apfa kuba ashyigikiye leta. Buri munyarwanda wese ahita abibona yuko leta iriho nta ruhande rw'umunyarwanda ishyigikiye, nta nyungu z'umunyarwanda iriho, iri kuri survival yayo gusa, uburyo yaguma ku butegetsi, ibisigaye ntago bireba. Iyo ni impamvu ishishikariza buri munyarwanda kuva mu bwoko bwose yaba aturukamo kugira ngo aze arebe ko impinduka yabaho. Umunyapolitiki we uhaguruka avuga ko agiye kurengera inyungu z'umututsi, cyangwa se ko agiye kurengera inyungu z'umuhutu, cyangwa se inyungu z'umutwa, uwo munyapolitiki iki gihe turimo ntabwo rwose ari icye, nta nubwo ashobora gutsinda urwo rugamba yaba yinjiyemo. Ubu umunyapolitiki ukwiye kubaho ni umunyapolitiki ufite ibitekerezo bizima, byumva ko u Rwanda ari urw'abanyarwanda bose. Umunyarwanda afite uburenganzira bwo kuvuga ibyamubayeho uko yabibonye, uko byamukorewe, azabashe controllinga, kandi atari no mu nyungu z'ubwoko runaka cyangwa se z'ubutegetsi. Naho ibyo u Rwanda rurimo kurwanda byo rufunga abantu, rubabuza kuvuga, rukora iki, ahubwo rurakomeza rwongera umuvuduko mu mpinduka, kuko urabona barafunga umwe hakavuka batanu, bagafunga batanu hakavuka 10, kandi turabona ko iyo nzira ari iza gukomeza, iyo trend ni iza gukomeza kugeza igihe ubutegetsi buhirimiye. Urakoze Jean Paul. Urakoze Benon. Hari ibintu byinshi nuko FPR nyine yendayo itiga cyangwa ngo yumve, ubundi byinshi mu byo tuvugira ahangaha byakayifashije yaba ari ishaka ko kugira ibyihindura. Ari icyo kintu cyo kubona ko aribo bapfobya kuruta abandi, cyangwa se ko nta n'ikintu bibamariye, wavuga guti bakwiriye kureba abateza umwiryane mu banyarwanda ni bande. Niba
Ndahiro Tom adateza umwiryane mu banyarwanda, niba Marie Makira adateza umwiryane mu banyarwanda, ni ukuvuga ngo nta muntu wundi wari ukwiriye kuzabazwa icyo cyaha na rimwe. Nta muntu wundi wari ukwiye kubazwa icyo cyaha. Reka kubera yenda inyungu z'igihe ibi tuzanakomeza no kubigarukaho ubutaha. Ndagira ngo ngaruke kuri kiriya kintu cy'Ibugande. Kiriya kintu cy'Ibugande uburyo nabivuze ndakigarukaho gutyo mvuga ni kiriya kintu cy'Ibugande ko nakivuzeho ngitangira, uburyo Jeje Odongo yagiye kubonana na Biruta yavayo, ibinyamakuru mu Rwanda bitangira kwandika bivuga ngo Ubugande ngo twaraburashe, batangije intambara arangije baratsindwa, batangira kwikoma Museveni. Njyewe ndabizi ko icyo nta kindi binyereka uretse yuko nyine hari ibibazo by'umubano hagati y'ibihugu byombi, ariko reba effort umujenerale Jeje Odongo niwe wari uyoboye, yari UPDF commander, wari umukuru wa UPDF mbere, nyuma nako mbere yuko mu gihe intambara y'Ubugande yabaga hari chief of staff ari brigadier Kazini, ariko Odongo niwe wari army commander, niwe wari ukuriye ingabo zose z'Ibugande. Ari amateka arayazi, ariko yagiye kubona Biruta mu gihe bari hariya nk'abaministre baje bari muri African Union, babonana n'abandi bagenzi babo bashinzwe ububanyi n'amahanga muri European Union. Ariko tekereza kugira ngo aveyo, wabonye uburyo Ubugande bakore muri diplomasi, bazi kumenya ibyo bavuga n'igihe babivugira. U Rwanda rukiha itangazamakuru rya leta rigatangira kuvuga ngo twarasha Abagande, twarabatsinze, ibintu ubundi uramutse ufite amateka nk'aya FPR na NRM cyangwa se NRM uyu munsi, wakwifuza ko ibyo bintu wabyibagirwa utazajya ukomeza kubigaragaza, kuko bari abantu barasangiye, bari abantu baraye rwantambi hamwe, warangiza ukavuga amagambo nkariye. Nasanze birenze ubu mayibobo, ntabwo nzi ukuntu nshobora kubivuga, ariko nzi neza nashidikanya ko iyo hatabaho NRM, iyo hatabaho Ubugande, nta Kagame uburiho, nta FPR biriho, ariko ibyo ngo niwe shimwe babatanze. Ibyo bintu byanyishe kubona ukuntu yavuyeyo bagahita batangira kwiha media. Beno ni komantere zawe tunyaruka dusoza ikiganiro cyacu. Jean Paul, yani ibintu biteye isoni, ni ibintu biteye isoni mu by'ukuri. Ubutegetsi bwakabaye bushingiye gusa ku bintu by'iterambere, uburyo bwakwiyubaka, ariko bumva ibintu bibashishikaje, twararwanye, twararashe, ubu nibyo kuvuga ngo u Rwanda rwatsinze Uganda Kisangani, nayo n'indi fantasy, ni propaganda batera. Ikiriho nuko Uganda yo abantu bayo bapfiriye mu mahanga, igira accountability, ikagomba kubwira abaturage bayo, cyangwa se n'umuturage wapfushije akaza kumugaragara ati umwana wanjye yapfuye. Niyo mpamvu umibare ya Uganda yamenyekanye, Bugande bakamenyekana bapfuye, noneho bigasakuza no mu binyamakuru, ababyeyi bagataka. Ariko hasigaye abana b'u Rwanda benshi. Iyo ntambara nta muntu ukwiye kuba boostinga afite icyo ayivugaho. Ni intambara icyambere itari ifite akamaro, itari ifite icyiteye, yaturutse mu bujiji, bakaba bari very shameful yo kuba niyo ntambara yarabaye ikagwamo abanyarwanda, ikagwamo n'abana-Uganda. No kuvuga bo tuzi ko iyo ntambara ko yarabaye nta accountability hari yuko hari umunyarwanda n'umwe wayiguyemo, ariko turabizi ko abanyarwanda baguyemo, haguyemo abanyarwanda benshi. Nta mubyeyi wigeze abimenya ko umwana we yaguye muri iyo ntambara. Akababaro kuba uwo mwana yarapfuye kari hejuru y'umunyarwanda
umubyeyi ahari wapfusha umwana we wakamumenye mu myaka y'ubukuru niwe wikoreye uwo mutwaro ahari atanashobora no kuza ngo avuge umwana wanjye yarapfuye. Uwo ni uzi ugahagararaho, ibinyamakuru bigahagararaho, abavuga ubusa bagahagararaho, bagatangira kuvuga ngo Uganda twarayitsinze Kisangani, bavugira ku maraso y'abana b'abanyarwanda yahamenetse mu ntambara idafite akamaro na kamwe. Ibintu rero u Rwanda rushingiye ruvuga, hari igihe ureba ukajya n'abasazi ukumva ibyo bavuga bikagushobera, ukumva inyungu bifitiye umunyarwanda ukayibura, ugasanga ni ukuvuga ubusa gusa. Umuntu wese ufite ubwenge yakabaye yopozinga, ariko abantu ntabwo bakwiye kuba babifata nk'ibintu by'imikino. Propaganda nk'iz'amafuti mbi turabizi ko na mbere na leta zabanje harizo zagiraga aho babyinaga bavuga ngo inyenzi twazimaze twazirashe zashize, ariko propaganda nk'iyi yo kwirata ibintu by'ubwicanyi n'iki byose tuzi ko aho igenda iganisha ku bintu bibi biri disastrous, bisenya igihugu, biganisha igihugu mu bwicanyi bukomeye. Kuko iyo uhora uvuga ngo twarwanye n'Uganda turabutsinda, niwe muturanyi ufite, wakabaye uvuga ahubwo mu imibano myiza, uburyo muteganya kubana neza, ibyiza mugeraho, byo kwirata ngo twarabishe, nyamara w'abanyu bapfuye waranabahishiriye, ababuze abana babo batemerewe no gutaka. Iyo ni feria. Kandi Jean Paul, igihe abanyarwanda bazabonera uburenganzira bwo kuvuga, buri munyarwanda akavuga ibyamubayeho, hari abana b'abantu bakomeje kugwa mu ntambara hirya no hino Kagame abashoramo ngo bagiye kurwana n'imitwe itandukanye n'iki byose, ababyeyi babuze abana babo bagatangira kuvuga, isi zumirwa, abantu bazumirwa. Abantu bari ku bikomere bikomeye, abantu bapfushe abantu babo, haba mu ntambara izo za Kongo, haba mu ntambara ari za Mozambique, ari za hehe, za Central Africa, Kagame agenda ashoramo abantu. Ibikomere ni byinshi. Umunsi byaturitse rwose ubutegetsi bwe bwitegura ingaruka zabyo aho bizaganisha. Nicyo Jean Paul nabivugaho, nuko ari ibintu bigayitse bidafite akamaro, ariko bishyira akaga mu Rwanda, haba mu karere ndetse no ku isi yose, biduha isura mbi nk'abanyarwanda. Ni ibintu bidakwiriye, umuntu wese adakwiye no kuba ategana amatwi, biramwaje, birasebya n'igihugu cyacu. Urakoze Jean Paul. Urakoze. Ikintu cy'ingenzi cyane, kuko ari wowe ari nanjye, biriya bintu turabizi neza uko abantu bagiye baza kujya n'abadamu bagiye gukurikirana imishahara y'abagabo babo, bagiye bajya kubizira ahubwo ari bo. Ikintu cy'ingenzi cyane kuba udashobora kumenya accountability, umubare w'abantu, kuba udashobora kumenya umubare w'abasirikare bapfuye, kuko hariya no kurira no gukora ikiriyo cya gisirikare nabwo ubwabyo ntibyemewe. Ariko ibyo ntabwo abaturage b'u Rwanda ibyo ntacyo, kubera bya navugaga by'akamenyero nyine, abanyamakuru barandika kuko ntibafite access. Ubuganda uretse no kuvuga ngo barababwira, bakaripotinga, bakadeclaringa urupfu rw'umuntu, si n'ibyo gusa, ahubwo n'itangazamakuru rirandika. Ndagira ngo ukore komantere ngufi kuri iriya nzu ya Ivan Cyomoro Kagame muri Los Angeles, Benin. Ndabizi ko warayumvise, narayikurikiye, narayikozeho ikiganiro. Nabanje kwibaza ko yenda hari ari propagande, nkora ubushakashatsi bw'ibanze mbere ko nkora inkuru, nsanga babyanditse bari legitimate, ariko nyuma yaho inkuru bakimomo, imbuga nkoranyambaga, harimo n'ibindi tangazamakuru rimenyerewe nka za Yahoo, Google n'ibindi. Nagira ngo umaze kubibona, ushobora kuba waripfuye imisatsi kimwe n'abandi benshi, kuko turabizi ko Kagame asanzwe yiba mu buryo butandukanye, akagura za stock n'ibindi, amazu hirya no hino, ariko kubikora mu buryo buri obvious nka buriya ntabwo nanjye nari narigeze mbibona. Uribaza ko impamvu yatuma uyu munsi babikora ku mugaragaro byaba bishingiye ku kintu ubwo bivuzeho bwana Benon. Uribaza ko impamvu yatumye bashirika isoni ari iki? Urakoze.
ni ibisanzwe ni ibyo basanzwe bakora batangiye kwiba guhera kera ahubwo ubu ikiriho ni ya digital world iriho world of information tugezeho yuko ikintu cyose aho cyaba kibereye ahantu aho ari hose ntabwo bigoye kukimenya no kukibona. Kagame ni umuntu warwanye n'isura ye cyane agashaka kugaragaza icyo atari, ubutegetsi bwe agashaka kubuha isura butari, abantu bicwa, akaza akaburayibinga akica umugabo, akaza akaburayibinga umugore ati vuga ko rwose vayo tuguhe n'akazi, akaza ubwo bigasibangana bigatera urujijo mu bantu bakavuga bati rwose ubanza atari byo batanamwishe, ubwo wakwemera koko wayoboka uri umugore bikarangira gutyo, ariko wakwanga noneho nawe bakakuzana nawe bakakwica nk'uko cyangwa bakakumerera nabi nk'uko tubibona mu miryango yihagazeho ikanga kuyoboka ngo igambanire ababo bishwe. Iyi mitungo rero ubu ngubu aho tugeze nyine nuko bitagishobora ntabwo bigishoboka kuyihisha. Tubona ko no mu bindi bihugu ahantu abategetsi ejo bundi twabonaga hari amaripoti agaragaza ba Uhuru Kenyatta amafaranga bafite hanze n'ibiki byose. Ntabwo ubu bigishoboka ko umuntu akora ibintu mu ibanga, agura imitungo, akora ibiki bigahishirwa. Niyo mpamvu Kagame mu by'ukuri yakabaye amenya aho isi igeze akarekura akareka gushaka kumera no kurenza ahubwo abadictators babayeho, yibwira ko ashobora kubikora akagenda noticed bitamenyekanye. Ubu ntabwo bishoboka. N'ibindi byinshi bizakomeza kugenda bivayo, bizakomeza kugenda bimenyekana, yewe n'ibyo yakoze kera imitungo yose izagenda ivayo, ku buryo ntekereza ko aho ubutegetsi bwe buzajya kurangirira nta kintu na kimwe yajyanye cyangwa yaguze mu mahanga cyangwa se n'ibyo mu Rwanda na hehe kizaba kitari ku mugaragaro, kizaba kitazwi. Ibyo rero bizanafasha n'abanyarwanda kugira ngo bisubize imitungo yabo yagiye ijyanwa muri ubwo buryo bw'amaherere. Ni ibyo, hari inyota yo kuba agomba gushakisha imitungo hirya no hino kugira ngo wenda avuga ati mu gihe mu Rwanda bizaba bihindutse mu miryango yanjye nanjye ubwanjye twabona aho twugama, kuko nk'ubu urareba ntabwo nubwo bagaragaza neza uwayiguze uwo ari we, harimo urwo rujijo, ntabwo baba babyanditse ariko biba biri ku mugaragaro. Ni ukuvuga ngo iyo nzu ubu noneho iri muri radari z'abanyarwanda, abanyarwanda barayizi aho iherereye, bazi, ubwo ni ukuyikurikirana. Ibyo ni ibintu rero bizakomeza kubaho. Ubu turi mu gihe cy'iterambere, abantu babona amakuru mu buryo bworoshye. Ibi yabikoze guhera kera, ariko kubera uburyo amakuru yari limited, abantu access ku makuru ari nkeya, ntabwo byamenyekanaga. Ariko ubu biraza kumenyekana byose bijye on record, ku buryo igihe abanyarwanda bazaba bafite ubushobozi bwo kwisubiza ibyabo bitazagorana. Urakoze Jean Paul. nongere ngushimire bwana Benon Ngombwa. Mbere y'uko nsoze ikiganiro n'abasezeraniye ko hari indi filime irimo itegurwa mu Burayi ariko iri mu rurimi rw'igifaransa, ntabwo ndi bubitindeho. Ndagira gusa ngo nk'uko nabibasezeraniye mwumve gato kuri interview yaciye kuri channel y'igifaransa TV 5 cyangwa Le Monde, aho bavugaga ko iyi filime igiye kuzamura kiriya kibazo cy'impfu zo muri Congo, ariko urumva nyine uvugwa nta wundi ni Kagame. Ni filime bise Empire du Silence. Reka twumve inshamake yayo. Dans l'actualité en Afrique également, un film aux révélations explosives, L'Empire du Silence, raconte les massacres et l'impunité en République démocratique du Congo, une guerre qui a fait des centaines de milliers de morts, voire des millions
de morts depuis 25 ans. Le réalisateur Thierry Michel est avec nous en direct de Bruxelles. Bonsoir, merci d'être avec nous. Vous avez consacré de nombreux documentaires au Congo. Celui-ci semble particulier. Il va sans doute provoquer un séisme diplomatique et politique dans les jours, dans les semaines qui viennent. On regarde la bande-annonce. Le peuple congolais est massacré depuis plus de 2 décennies au vu et au su de la communauté internationale. Des milliers sont morts. Donc ce sont des vérités que certains ont tenté d'étouffer. There's a very serious group of crime that I think. Thierry Michel, pourquoi l'Empire du silence? Non, parce que ces vérités sont étouffées, parce qu'il y a une puissance internationale et parce que l'histoire n'a pas été vraiment écrite. Je pense avoir essayé avec ce film de retracer la chronique des 25 dernières années d'une histoire extrêmement tumultueuse. Quelles vérités sont étouffées? Les vérités sur les massacres. Vous savez, les Nations Unies ont fait un rapport extraordinaire, qui est le fameux rapport Mapping dont parle régulièrement le docteur Mukwege qui a reçu le prix Nobel de la paix. Alors, les Nations Unies ont fait un rapport qui liste sur 10 ans 617 crimes qu'on peut classer crimes contre l'humanité, crimes de guerre, voire génocide. Mais ce rapport n'a pas eu de suite. Et l'autre chose, c'est que ce rapport était accompagné d'une base de données qui listait les présumés criminels responsables de ces crimes. Cette liste est aujourd'hui toujours non officielle, toujours tabou, toujours oublié dans un tiroir des Nations Unies. Alors ce qui frappe Thierry Michel dans votre film, c'est que les groupes rebelles se sont livrés à des massacres, mais aussi les armées régulières, les forces gouvernementales, à la fois du Rwanda, pays présidé par Paul Kagame, mais aussi par les présidents de la République démocratique du Congo. Oui, de l'Ouganda aussi. D'ailleurs, l'Ouganda a été condamné pour ces faits et est tenu aujourd'hui à devoir dédommager le Congo des crimes commis au Congo lors des affrontements qui se sont produits à Kisangani entre les armées ougandaises et rwandaises pour s'approprier des richesses diamantifères. Mais tout ça, aujourd'hui, doit évidemment être dit, être connu et permettre un travail judiciaire et un travail mise en place d'une justice pour que ces cycles infernaux de violence répétitifs depuis ce cirque incroyable, ce carrousel de violence depuis 25 ans se termine. Alors justement, il y a le film qui est un plaidoyer pour la fin de l'impunité, mais il y a aussi la volonté d'intenter des actions en justice. Sur quoi allez-vous vous baser? Vous avez parlé du rapport Mapping, d'ailleurs, qui a fuité dans le journal Le Monde, hein. À l'époque, c'est Le Monde qui avait révélé d'ailleurs ce rapport que beaucoup voulaient mettre sous le boisseau. Mais de toute façon, depuis, il n'a pas eu vraiment de beaucoup d'échos, sauf que le docteur, lors de la bakunze ba radiyo iteme bakunze ikiganiro uyu munsi turimo turasoza ikiganiro cyacu iyi filime cyangwa se aka review icyo bari bavuga kuri filime ngaciyemo kugira ngo usango mbabwire ibikubiyemo n'intambara zo muri Kongo, ubwicanyi bwo muri Kongo baragaragazamo Mukwege wabonye na prix Nobel kubera ubutabazi, ibikorwa by'ubutabazi yagaragaje muri ubu bwicanyi n'ihohoterwa ryakorewe umwari n'umutegarugori muri Kongo. Si ibyo gusa bakagaragaza uruhare rw'u Rwanda na Kagame by'umwihariko muri buriya bwicanyi. Gusa kana numvise gatangaje nuko uruhare rw'u Rwanda nuko nako uruhare ikintu numvise gitangaje muri ya filime nuko Kongo banze ko bari reviewinga iriya filime muri Kongo kugira bajye kwerekana nka biriya babanza kwerekana filime izasohoka, bavuga ko batabonye autorisation na visa. Ubwo rero urumva ko ni politike iba yabaye politike. Kuri iyi nkuru niho dushorera ikiganiro cyacu, ariko ndaha mugenzi wanjye ijambo rya nyuma. Bwana Benone, ijambo ryawe risoza iki kiganiro.
urakoze Jean Paul ndagushimiye ijambo umuntu yasorezaho uyu munsi nuko ibibera mu Rwanda nta muntu n'umwe bitabangamira ni ibintu bibangamira buri munyarwanda yewe no kugenda ukagera no kuri Kagame n'umuryango we nta nyungu bizabagirira in the end ni ibintu bizasiga byangije ibintu byinshi abanyarwanda bose buri wese mu rwego rwose arimo ubwoko bwose yaba yumva aturukamo agomba kuhaguruka akareka ibintu bicika hakabaho ubutabera bufite inzego zose zigakorera abanyarwanda zidashingiye ku nyungu z'ubutegetsi cyangwa se z'umuntu ku giti cye buri munyarwanda yakwiye kuba areba uruhare rwe mu mpinduka naho nasoreza urakoze Jean Paul ikiganiro cyacu cy'uyu mugoroba kikaba kishoje ahangaha wakoze cyane Benon Ngombwa n'abandi twari kumwe haba kuri umurongo wa telefone cyangwa se bazadukurikira kuri YouTube mugire ibihe byiza aho muri hose naho ubutaha nyukuri twandika amateka azira ubuhemu tureka amateko tweme kuba umwe